Mba ndoga Musinga. Umwami Musinga muzi mwese si Umusinga, si n'umusangwabutaka usanzwe wundi. Ati ndabyanze, ingoma ibwami ziranihira. Nimwange mwese, urugero ni uru nguru, mwange kwikorera imitwaro itari iyanyu. Nimwange, mwongere mwange, mwange. Nje kubabambuza kwa kwanga kuzira urwango. U Rwanda rwanyu murwegere, murwuguge, nibwo ruzumva ko ari urwanyu iteka ryose, mukabyakira bikabasaba umutima wose. Muzumva neza kwanga ka Musinga yanga. Yanze kugengwa azi kwigenza, ahita abyanga. Reba iwawe mu rwo washinze ushire amakenga, hamya umurindi urinde ibyuma ntukengerwa. Kanura amaso ushinyike amenyo nka ya mandwa. Uri iwawe mu rugo rwawe gena uko ubyumva. Umugore wawe, umugabo wawe nimwe mugenga. Umurage mwarazwe na Musinga ugira uti mwange. Umunsi yanze koko yaranzare mu muhango. Ibunyirarume barasheze bashimikira bayashinyitse. Barabarabara barusha imbarabara kubarara. Botsa igitutu mu ngoro ingoma igonga ubwoba. Aho gutengurwa ngo ate ubwenge aratekereza. Aza gutabarwa na Nyamabondi haba igitambo. Iyi ngiramana izira gusonza ituruka i Bwega. Ni nayo mpamvu burya aho ituye iteza ubwega. Yarayirabutswe yumva neza ibaye ingoboka. Igana amarembo ihita ihakinja ariko imureba. Igiye kumwumvira mwumvira ibona agahinda. Ibyo kwitanga birayitaha ihaba igitambo gitangaje. Aya marembo ariho ibikingi bituma akingwa. Ireba icyepfo irakibarabara kurusha imbarabara. Ijya ku isonga ya Nyamabondi ihasasa ibondo. Umwogo wayo usanga umurari ihita ihagarama. Haza igihunga mu rugo hose nuko akantu karitura. Musinga arabyumva ariko kumva ko akoze akantu. Nyina umubyara aje kubirabukwa abaza Musinga. Ahita amubwira ati uwo nishe n'uwo nshoboye. Umugabekazi azabyumva arabyumvira acira mu nda. Nguko kwanga kwa Musinga kandi atishe umuntu. Nimwange mwongere mwange kwicwa. Mwange cyane mwanga kwica umuntu. Mwange kwica, mwange kwicwa, gupfa mu byange. N'iyo ibyanga byabarenga mugumye mwange. N'uyu mwami yabize ibyuya arahamya aranga. Nkunze umwami w'Abanyarwanda i Rwanda. Namwe rero muri abami muri gakondo zanyu. Icyago cyose, ikibi cyose, ikishi cyose mwange. Umurage rero si ukubandwa, ni ukubanda. Reka mubande nimwe rubanda rubandagaza. Musinga yanga ariko kubanda yahise abyanga, akaba umwami w'Abanyarwanda hano mu Rwanda, dore ko yimye baramwimitse mu mihango ihanitse. Nguyu umwami waruse benshi kuko yanze akanga, yakunze kwanga biramukundira koko aranga. Haza ab'inkunguzi bamucira iyo mu mahanga. Murebe iriya iyo yaciriwe biracika biradogera. Abamuciye baracumuye ni abacumuzi babiciye, ni ukubakweta rwa rukweto rukabakwega bose, bikazabyara ishema ry'umwami w'uru Rwanda. Inshuro ya kabiri yatumye yanga ni abavamahanga, baje bazanye n'imihango ivuye iwabo iyo bavuka, niko kumuviraho indimwe bose ngo bamukonde, ave ku mukonde ayoboke Imana iturutse iwabo, Imana yabo atumva kandi atazi ngo igire isumbwe, ngo izasumbe iy'Abanyarwanda izira gusumbwa. Umwami w'u Rwanda azira kubandwa kuko abanda, ndetse na rubanda ntirumubanda niwe urubanda. Mu bwami bwe asigiye n'Imana muri rubanda rwose, Imana y'i Rwanda niyo imutoranya mu muryango. Umwami si umuntu, agira uko yimikwa mu muhango. Abayimuhangaho b'abahanga ni b'abiru bazi ubwiru. Ava mu mihango adahangarwa kagiye akomeye. Uku kuri ni ukuri kuba mu ngoma y'Abanyiginya, ntabwo kwambaye ubusa kuko kwifubitse imitsindo. Nubwo gutsinda ntabwo gutsindagirwa mu rwobo, ntabwo ukuri gukura ukundi n'iyo kwaba intosho. Baramuciye rusa n'incike ntibyacika kuko adacitse. Ngombwa ya ngombwa ni uko yanze akagumya akanga. Ntabwo rero ukuri gukura ukundi n'iyo kwaba kwera. Umwami w'umwere agumye kunamba bagira inambu. Abo bacumuzi baramuciye acirwa ishyanga. Abanyarwanda baracweje baruca bose baramiraza, babura ijambo bambara injamba bajongorwa cyane. Urupfu nk'uru rw'Abanyarwanda ruragapfusha, habe no kurira habe no kwanga bagongera. Abanyamahanga bahangura uyu nyir'u Rwanda, ishema barata ijabo ryabo iyo birata ntiwareba. Barabishe barabacoga none uyu munsi baricoga. Mbe Banyarwanda, ntabwo mwabaho mudahunga? Ngaya Abanyarwanda ngira ngo bigaye banagayane. Si Abanyarwanda iryo ry'abanyabwoba niryo bakwiye. Igihugu cyose cyararangiye si u Rwanda cyitwa bwoba. Bagira ubwoba bakarya imbabazi bakaba imbabare. Ubu buranka buronkera bwonko ubwonko bukikura. Aho bwatuye, ndavuga ubwonko, haje ubworo burororoka. Bijya gucika ngo azacibwa, baracecetse barinumira. Inkuru mbi yaje ivuza ubuhuha, barayihunga aho kuyihuga. Habe na gihuta ngo bayihamure, bayohere ihere iyo ngiyo. Bagwa igihunga barihuta, ariko guhunga bahungetwa. Abitwaga intwari babura intwaro, bagana umwami, banga umwami cyaraziraga. Urw'abashinyaguzi rurashinga, barayashinyika barasizora. Musinga asingizwa uri intwari, wanze guhakwa i Rwanda. Umunyarwanda wese ukumva najye yanga nkawe. Wanze kuyoba uyoboka aho kuyobokwa uri umwami wawe. Wanze kwicara no guterurwa ngo bagutengate nk'igitenga. Wanze kugenda uvuga amagambo akugamburuzwa utazi umurage. Wanze gutera ivi inshuro nyinshi uri umwami w'Abanyarwanda. Mbe Banyarwanda, umurage mwarazwe w'ubutwari si uyu? Mwange kwicara ngo muceceke mucwekere muzi kuvuga. Mwange kunigwa ngo munigirizwe muri abantu namwe. Mwange gucengerwa ngo mucogwe mucocobwe muri iwanyu. Mwange kwinjiranwa mu zanyu ariko mutarwa imishono yose. Umuterekero wa Rudasumbwa ari we Musinga nimuwusomeho. Ntuzice.